Nafashe urugendo rutagira icyerekezo. Nakomeje ngana imbere nubwo ntari nzi iyo ngana. Nabonaga ukwezi imbere yanjye, nabonaga kuri hafi yanjye, ariko ndarenga guhinguka. Narambiwe nshaka guhagarara, nshaka gusubira inyuma. Nabajije umutima wuzuye intimba, intonganya n'urujijo. Urambwira ngo komeza wirambirwa. Amaguru ajemo ibinya, umutwe urandya, umugongo uracitse, icyuya kirabira. Nta mazi, inyota iranyishe, nta funguro, inzara iranyishe, ariko umutima ngo komeza. Ndashaka urumuri mbona imbere yanjye, ndagerageza kurukoraho rukansiga. Ndarangurura ijwi ngo nguhamagare, nyiramubande zikansubiramo. Rumuri mbona uri he? Wandinze ukamurikira, wandinze ukanyereka iyo nzira. Inzira ingeze aho nshobora gutura uyu mutwaro undemereye, urankomereye. Mubanye igihe, sinkishoboye kuyihanganira. Igihe kirageze ngo muture. Nubuye amaso ndeba mu kirere, inyenyeri yanjye urihe? Ndakwinginze nyiyereka, nyereka inzira nkuru umutwaro undemereye. Nicaye akanya ndaruhuka, agatotsi gatangira kunkirigita, ndakiyama. Nahise nibuka umunsi umwe mama ambwira, mwana wanjye ntugahagarike igikorwa watangiye. Iyo wafashe nturekura, icyo urekuye kukigarura biragora. Nahise nibuka mama. Ndirimba indirimbo yandirimbiraga, ndibuka ariko hari aho ngera nkajijwe. Ni mu gihe yagiye ntazuriro n'icyatsi. Sinari nzi ko umusore ashobora kwica umubyeyi. Umubyeyi yubahwaga n'umuntu wese, wavutse akarerwa kuko azi akamaro k'umubyeyi. Sinumva ukuntu umubyeyi yakwica igisekeramwanzi, cyaseka aho kumutera imbabazi kandi yarabyaye akagisekura mu isekuru. Sinumva ukuntu wa musaza twese twubahaga, w'imvi zuzuye umutwe, waduhaga impanuro akatubwira ibya kera, yasokozaga umusatsi we wa zahabu akicara kuri ya ntebe, akaducira imigani, akaduha inkuru za kera, akatwigisha kubana n'abantu. Iyo yasohokaga yarakenyeraga, akaba umusaza utagira uko asa. Yari umuhanga, intore, yaraberwaga, ariko yicishijwe amabuye nk'inzoka y'agasozi. Wa musore wari utuye hafi y'iwanyu yakundaga umuziki, yakundaga ibigezweho. Abasore bose b'umurenge wacu niwe bakuragaho ibigezweho, indirimbo, imyambaro igezweho. Yarasetsaga, aho yabaga yarataramiye nta rungu. Iyo yafataga gitari ye twese twakomaga amashyi, kuko twabaga tuzi turi bubyine tukaririmba kugeza bukeye. Yatubwiraga ko azaba umucuranzi ukomeye nka Michael Jackson, dore ko iyo yamwiganaga yabyinaga hafi kumurusha. Ariko mwamwishe urw'agashinyaguro. Abo yataramiye banyuragaho ku muhanda, aho bari bamushyize atarashira mu mwuka. Yamaze iminsi 3 ataka asaba amazi yo kunywa. Ndibuka nkibuka benshi, nkibuka byinshi, nkibuka abantu twese twakundaga, nkibuka mama, nkibaza nti uko navutse niko wavutse. Havuzwe impundu nk'iwanyu uvuka. Mama yagiye kubise nk'uwawe, yarababaye nyuma y'iminota araseka. Ibuka ibyishimo mama wawe yagiraga iyo yakubonaga wigira hejuru. Yatangiye guseka wameze amenyo. Ibyishimo yagiye utangiye guhaguruka, yifuzaga kukubona utera intambwe kugeza umuhaye abuzukuru, byashoboka n'abuzukuruza. Ibyo byose nibyo mama wanjye yanyifuzagaho, ariko ku bwawe ntiwifuje ko abaho. Ubishyira mu bikorwa umukura ku isi. Yajeho atabisabye, mwayihuriyeho utazi aho uva, utazi n'iyo ugana. Ese ushigaje imyaka ingahe ngo yiveho? Ese iyo yari kumara yiyongereye ku yo uzamara? Fata umwanya utekereze, wibaze kandi ushake igisubizo.
kubana n'abandi bigutwara iki? Kutabana nabo bikungura iki? Kwica umwana ubona amangahe? Ese cya gitambambuga, bya bisekeramwanzi, bya bibondo, za nkumi, babasore, babasaza n'abakecuru, mbwira uwo wica ukunguka menshi. Mbwira nanjye ntangire umwuga nikure mu bukene. Oya ariko se izo mfubyi naba nsize, abo bapfakazi n'incike, bo bazakenurwa n'iki? Aho batanyikenuje ntibakwikeneza uwanjye? Oya reka ngerageze nkoresha amaboko n'ubwenge Imana yaturemanye, ndeke gukoreshwa n'inda, uburyarya n'ubugome, amatiku, ishyari n'inzangano isi yatubibyemo.